Ugeze wambara box iminsi irenze itatu? Oya. Igihe kinini wayambaye ni igihe kingana gute? Amasaha 28. Umunsi urenga? Umunsi urenga. Nari ndi mu ndege. Wari uri mu ndege? Buriya n'uzambara uzagira akantu kamwe gahenze wambaye. Washobora kuzura mu gihe n'ikibazo. Cyangwa akantu kabamo ingwate. Ibaze kuba wajya mu kabari ukanywa ariko ukabura ingwate. Nawe bakora akantu asubira ingwate. Ikindi nambaraga cyane ni impeta ku bagiye baziba. Impeta zanjye. Bya bintu mwirirwa muvuga abantu ngo views ze ngo ziri muri ya meta. Nawe wajya kubizana. Ya meta barayibye. Zaragabanutse se? Ntabwo zagabanutse ko barayibye ya meta. Ariko ni ubwa mbere bigaragaye mu gihugu ko hifashishijwe urubyiruko kandi rwo ku mbuga nkoranyambaga cyane. Kurusha indi myaka yose yabanje. Urabona bizi ko batari rwifashishije. Rwarizanye. Ntacyo. Ariko bararwemerera. Iyo rwizana se bakarwangira. Ninde ariko urwangira se. Mukabishyiraho bakabaho. Ariko ashaka twipanze. Burya. Burya mwipanze akazi. Don't choose live. Twakira umutumirwa wacu wageze hano Dani. Uri kumva? Yego. Uno muntu ukuntu ngiye kumwakira. Tangiye kumutera ubwoba kandi. Akamaze kufungira ishati ryo muri Uno Fashion. Ngira ishati, ngira ikote. Patriyo kamera sikora herari hasi ngiye kwakira ngiye akenshi ngo ndakubresinga abantu yari sande umwanda ngiye ngo ndakubresinga abantu yari sande kabisa ngiye ndashyira amadolari 50 ku muntu uri bumumenye ni 67 katubaye hint na 200 tubaye hint na hint nta bya hint byo tubaye hint oya oya sa nimba ruwo yatanga okay ndisubire yo ni rent yo ni rent amadolari 50 twagiye haba kuri YouTube no kuri message isanzwe cyane cyangwa baheho hinta ariko itari butume bamumenye okay no mu millionaire aho ntacyo ntacyo aho aho ntagurajya kureyo gushaka kwanjye komeza cyane no mu millionaire ntago dusa si gikara hari cyo bwindi ni nyivuga ntago yemenya Ushinyi ndashaka nawe. Ubwo ndacyagenda. Madolari 50 ndi kuyarengera ajya mu 67,200. Ndaza kujya muri bashya. Twagiye. Ntago tureshya. Cyo ni ikindi. Cya kabiri so umunyamakuru. Byabe ndi bajya bavuga ngo tujya tuzana bagenzi bacu n'ibiki byose. Message zatangiye komeza ubarangire. 50. Ndatangiye kohereza cash. Se kandi bavuga. Ni inshuti y'abantu bose. Ubu ni amafaranga. Aca bugufi. Aca bugufi. Yego. Kandi kantu nkavuze bahita bamumenya. Afite umugore n'abana bangahe? Abana bose mbagarukaho. Batatu. Ni mukuru? Ntabwo ari mukuru ariko mu myaka. Ndavuga mu buzima. Iyo umuntu afite abana batatu aba ari mukuru. Yego. Ikindi, minse ko ntigiva ku munwa, ku maso. Yego, urayishimye. Hora na kamwenyu. Yego. Kuko usaba ufite amafaranga ntugira akamwenyu. Biragoye. Ntabwo byakunda. Biragoye. Mwamumenye? Wowe hakirimo iki ibindi bindi bivuga baramumenye niwe muntu ushobora gukoresha abakobwa batatu beze bane icyarimo kandi babirwaniremo ameze nka yantuza ya bose yitwaga inshuti ya bose ni inshuti ya bose message ziri kuza ngiyewe ntabwo namara kandi kandi bivuge baramumenye nyohereza oya $50 kandi nuvuga kandi ukatuma bamumenyura yohereza karaka uretse ko hari nabatangiye kumuvuga oya baramukora Ee kuna kibazo. Uruhereza bagana bi. Aha. Reka ntangire. Message zisuka wallahi. Oya oya. Bazamureho gatoya turebe. Bazamureho gatoya batwerekene amaboko turebe. Okay. Reka amaboko. Oya ntabye amaboko habe. Amaboko si ubwo barayitiranya. Birarura. Aha, ni coach Gaere. Warugerageje. Oya. Hi babu. N'abanyamafaranga cyakora barahuye. Wanyibukije Sunday choice iba ryari na ryari. Iba nyine Sunday. Sata tubiza saa sita z'ijoro. Nabye. Ni seburi koko. Muyoboke. Uwo muntu ni kiramani. Inzu ya miliyoni 150. Undi nawe yavuze ko ari kiramani. Undi uravuga ngo ni Prophete Joshua. Mwamunye amafaranga wundi. Yego. Uwo ni Muyoboke rwose. Uwo Nezira Joas. Ese Muyoboke ntibanabona. Uwo ni Sam Zubi Comedy. Oya. Depite nawe. Hello ni KG Imuhanga uwo mutumirwa ni Tom Close. Dujite? Yego. Ni kiramani. Mwiriwe neza. Uwo ni seburi koko papa sava garati. Uwo ni niyori kiramana amafaranga yanjye yohereza. Ni manager Muyoboke. Uri kumva? Uwo muntu ni kiramani. Kiramani ariko
Kiramani mu nzu ya miliyoni. I think ni muyoboke. Aho nose rukwango ni muyoboke. Icyo kirenge ni cya giti. Aho ngo twamukubitira kujya kure yuko. Niyo nshuti ya Nike aka Kiramani ayo madorari yanshirireho. Ndakanza njya gushirireho. Prophet Joshua uruko. Na muntu muri amukora. Hawe. Biranze, biranze nyine nibihangane nabonaye. Ngaracyari umufuka wa baba. Kandi no kuri YouTube ni barabavuze. 1600. Ni Bulldog. Oya. Ni Bosco Nshuti. Babo nyamararizo utari guso. Uno mu type mani, ari mu type mbonye wa mwanditsa ariko twari twabivuganye. Yaramubwiye ko ndi bumwakire. Oya nako nyaguha wowe. Wowe pa. Ni Micho the best. Ni Joshua. Ariko babu ko uzi Bible cyane usengera hehe nsengera muri ADP mubangirikani uri kumva ni Bulldog rene muri ndahabi fata ku mavuta ni ministere w'urubyiruko Abdara uyu ngu Patrick wowe wamwanditse nari namukubwiye wowe twanavuganye wenda mukubwira ko ndi bumwakiye rero reka duhuze ibiganza ndetse n'imitima n'amaso kuri screen twakire umushoramari mu ruganda rwa sinema no mu bindi bigiye bitandukanye akora interior design ku rwego rwo hejuru buriya uno mugabo akaba na fashion designer by the way akaba fashion designer yeah akaba digital interface ari mu bantu bampritinze amasede menshi ku Rwanda rwaba abanning sibyo bamwita bamenya Ramazan Murao data. Na mahoro na mahoro. Izina ryanyu turibonye turarikeza. Ndagukeje mu byo ukoresha mikoro. Bami, baba rumbwire. Nubwo kwamamaza biba bigomba kwishyurwa. Ariko ninde muntu akureye imyenda wambaye? Numukobwa yimoreye. Mhm. Muta Shalom. Shalom. Akorera he? Mu mugi. Mu mugi. Yagukoreye imyenda myiza yo shati ndayikunze kabisa nipana no nipana birajyanye birajyanye ni mwiza wenda niba ruko byahuye nawe mwiza bigasa neza urangije kwiga mu minsi ishize rwose bashaka kushora imari mu mushore mara ejo secondaire ejo bundi aramuha amadorari 50 umwana y'umushore abo yicaranye 50 oya umwana y'umushore mu yize fashion kuko ntago bisanzwe no shati mekibazo amushore imari si wumvaga ari cyo wewe ngiye kuba umushore eh ntabwo oya bami uwo mwana n'ukuri umushyiramo amafaranga ari talented sure yeah kubera ko azino kureba tie by the way sinzi nimba kamera iri bunyerekana iri ya shati niyo cyane ndi butindeho buri hari ukuntu ubona ubwiza bw'umwenda ukuntu ubukoze bagakorera mu mugi rwose umukobwa kiri muto cyane kabisa eh ni na mwiza wangu bwiza bw'ishati nangire babo dore eh biragwe yuko urubuto rwawe rwa kureye igiti cyarwo oya nese wasanga munsi y'amapera umwembe wahaguye nabangahezi umwembe ntabwo bishoboka aya banya bashaka cyatsi basigaye baremeya bivanga vanze cya munsi y'amapera ezi papa ari ari none se bamenye ntabwo ngena babo twaba inshuti inshuti Nago twaba inshuti bya bindi bigezweho super sha Nyinyi mpamvu natangaye kumbe buryo uri seriye bigeza rwemeza mirimo uri seriye buryo uraberwa bigeza za mirimo cyane waberewe mutambwiye waberewe kabisa nyese waberewe oya waberewe kabisa eh Ramazan asa neza ariko urasa neza birasa neza kabisa iyo saha ihagaza ngaya he Ramazan ndabizi kuri mu bantu bambara amasaha ahenze ni Richard ni Lilian nawe yirebe neza yego ndikwibona yagaze miliyoni 1.5 y'amanyarwanda Ramazan yambara amasahetse nziko mu bintu wenda Ramazan box wasanga igura hafi igihumbi n'imisaka yego buri yareka mubwire Ramazan ni umushura kwambara isaha y'igihumbi akambara inkweto z'ibihumbi nka miliyoni z'amadorari nka 50 n'imyenda y'ibihumbi y'amadorari nk'ijana ariko kusanga yambaye box y'icyatanu cyane Thomas se ko mu tayibona hariye mbana yamba ara yubana mukino mukino onye onye saha gato eh mu bintu byose mafite bihenze yego ni saha yo isaha kabisa nge ndabizi kumpamvu wenda ni impeta rimwe na rimwe impamvu isanye yishyira imbere biye saha ni saha isaha ya miliyoni 200
ubwo se ikiganiro kirakomeza cyangwa nzi nicara ngo twikorere cyabyaranye ibindi byose ibindi byose abigura make make eh icuro nk'icyumuneke gaheza nto ni make sugisi ni make eh yende imyenda bayenze ne cyarimo eh ni compre we gisere nambaye urayambaye se yende yambaye white isa ni bonse yagondetse we gisere ntago bihenze ntagereze bitanu ni kigura ariko niba ari nibyo ni kigura tajya twara ni pesha tu bitanu zareje tuzigura kenzi oya zibazi sase cyangwa n'utora dutandukanye ni mukara na mukara na beje n'umwe ese buri byombara box y'umukara eh se mukara kandi cyuko njye numva ngo ngigira uti mu munota amenya ko yanduye atyanduye gute nene ntage ngigaragaza umanda rero ari cy'inyarwanda baba ya twe twa dufite abakozi ukugira ngo bagirwe ikizere cyo ari mu kazi nuko kugama imyenda nka gatatu ku munsi akabona kare mu kazi uyusubira muri munsi yakwiruka bati barana bami wenda umbwiza ukuri sibyo ugeze wambara box iminsi irenze itatu oya igihe kinini wayambaye n'igihe kingana gute amasaha 28 umunsi urenga umunsi urenga nandi mu ndege wari uri mu ndege kuko nahinduye imyenda ubwo nyine wantu ntahinduye biragoye ko navuye hano nijoro okay buri gihe ngiye China ntago mpindura kandi bijya kumfata amasaha yose bijya kumfata amasaha wowe Dani ni ryari wambaye box igihe kirekire ah sha gira se inshuro nyambarire gabura ntarwo ari nyinshi Yambaye uretse bako inshuro nyambara ngisi kenshi kuko ntuzubwo nabandi mu rugo ngiye kwambara biriya bintu bimara iki uri wanyu uri gihe usanga ni igihe gito gishoboka ni amasaha ane atanu rwose ubwo uri wanyu ukajya kwihagika ngo wambara boxi yasohotse mu rugo no niba ari ngiye gusa bantera amabuye none se ubwo uri mu rugo ukajya kwihagika ngo hwa reka babicaye mu rugo akagukara ni cyo bagenze babarambaye biveho babarambaye ni iki eh ikirusha ibindi amafaranga ubwo navuga ko ikote wenda igura ngaheze igura nk'ibihumbi 300 oya eh ako este uri kumva aya mafaranga cyangwa 300 eh shuti yacu se aya ngese bari yambara ko muri karitsiye gasanzwe niyo nanga cyufite gahenze gakuru akantu gahenze wavuga ngo kano karaza kunyiza ibisambo byanjye oya icyo cyo cyangiza ibisambo ni telefone cyo nyine nta kindi ufite telefone uri yambaye ni yigusa katurebe itwereke oya ntabwo nayerekana mubazi koko izo telefone nazo bahaye abamotari wabyumvise nge ni muri make make reka mbivuge ajya abamotari ngo bibe abaturage akwiye iby'umutari iyo umutari ngo zina telefone z'abamotari ngo internet ni umutari najyaga mbabwira ngo mongeze Nyamirambo hano munsi ya Baoba kambwira ngo mutere ku tugozi mu nzira ngo ntabwo nagera ubundi mu buzima iyo wambaye mu bintu bijyanye n'imyambarire ntabwo ndi umuhanga muri byo kuko akenshi ndambara gusa ariko nkagirirwa amahirwe yuko nigira mu nganda hakoresha n'iyanjye buriya n'uzambara uzagira akantu kamwe gahenze wambaye washobora kuzura mu gihe n'ikibazo cyangwa akantu kabamo ingwate ibaze kuba wajya mu kabari ukanywa ariko ukabura ingwate nawe bakora akantu asubira ingwate nagabati we turakumaze ubivuze ntuzi koza ibyombo ntuzi gukoropa ntiwarariza mu wasinze ubundi turagufata nk'iki mu ngwate barabimwito barabimwe turimo kuba yigukuyemo bakira bariyirukana ahantu bari buze kuyibika n'amakira barasohoka baravuga ati kuciti wacitse hari aboni mutubwire aho iyo nkweto bayisigarane bareba imyenda wambaye bayiha agaciro bagabo nta kintu kirimo ati muzamu ni nayo itigira tugiye kuyimuha nta kintu kirimo atatu kubita bitanu imyenda yose muri pariti uzambara kandi akantu uzambara uzajya yigeze kwambara akantu gahora kazamura igiciro ni ukuvuga ngo nk'isaha izamura agaciro buri gihe kuko iba ikoze mu mabuye y'agaciro ikindi nambaraga cyane ni impeta ku bagiye baziba impeta zanjye bya bintu nkirirwa muvuga abantu ngo viyuzi ze ngo ziri muri ya mpeta nawe bajye kubizana ya mpeta barayibye zaragabanutse se ntabwo zagabanutse ko barayibye ya mpeta wowe shaka umupfumu wawe yaraguhaye utuntu twinshi ubwo si nta bakapu ngiye navuye kuyi no asko bamenye uburi kubwira abapfumu ari umuyisilamu ibyo bintu atari ese abandi bakoresha bose abakirisitu rumva yego rata kuvuga ngo akantu kamwe ubundi ugakuramo ukavuga ati oke nk'iyi saha nkizi kuzana umuntu nsanga umunyamakuru
ako mu samunya makuru mutipe munya makuru wanyu kuri nembaza ni imyenda ari mutipe mu DJ DJ ba mabobo ndabyibuka cyaje ngusanga yarayiguze thank you so much hano kwisibo abanyamakuru baraguze babo yaraguze na Peter Peter yaraguze nura yaraguze na Muyango na mabobo yarambwi hano haje nk'imyenda nundi mutipe mu technicien hano muri isibo ga haje byandirino kabisa muri make nabakuriye matatu n'itanu kabisa ariko harimo baba babo boherije arengaho arengaho Peter yaje afumadarije kabisa urumva rero tirimye agaciro banteje imbere rero nujya kwambara uzambara kanu shuwango kano kanu nambaye ahanga kura mu mazi karaza kunyiza naraje umutipe agibonye tyo sahura yambaye Patek Philippe no yambaye imeze uko ati arayifata arayihita yihindukiza kwira imbere kwicagendwa n'umubiri w'umuntu iyo bona nyukuye mu gaiterek itihagarara nakongera nka yambara gatangira gukora urabye tyo sahura niwe yambaye ati babara ngo amadore 300 Yamakuru uye uyongoje gutaza makuru kumbaza makuru bigeze ahanga ndabwira ati cyo gakuzwe nzagwa gift isa kuvuza gaciro kisa umbibwiye babu yankubita ati ndagwaso wasari no yanga bene wasari kandi muremeye motarare muri so wasari mu natari nakuremeye ariko ndabwira ati ndagwa turwasandora ndabwira ati amujama nibura ni makuru byibuzura aramye ati na ahubwo ngiye maze iminsi ndamasa wambara Oya bamenya bara masaha henze. Isaha mfite ihenze ni isaha imwe ari akuri yampaye. Eh ni ihenze cyane. Irugurenze igihumbi se? Eh cyane. Afite isaha itwa Frank Mura. OG. Frank Mura OG Diamond. Yo yampaye ni ihenze. Ni box deep. Wabo nayi yanjye Dubai. Barambye ngo bame izi nambaye ebyiri. Baname igihumbi cy'idolari. Oh yes. Ari kusirenza ikintu yampaye nima Ari ase we yayi guhaza gashobora nta bishoko atarakaza abantu bakomara iritu ya hano kugura yimpaye ntabwo yiritu yarayiguze babu yarayiguze Ari yahori yarayiguze ariko yarayimpaye yamwengwekerwe gift ngomba nambara amasaha ko nanyeze kumuyisaha yigeze kujya kisaha nyine nyimfite smart watch ubwo atazikunda ayamwe ngo maranye nambaye ku smart watch ndebe arayambaye ngo kuyinsubira ayigeje ayijyanye nabara yimwiba ati sanje wayikwibye ati ntare binzago nawe nzaguhe gift isa buraza Frank bifunze aye nko bisa Frank mura nonge nge wo mutipe ndi Dubai murashyira siko gupima nyine ati Isaye katuyigwe amasaha abiri ujye kuyigurishiriza tugwe n'igihumbi cy'idolari. Kubera iki mutashaka ufite uno sambaye tukiye mino duka nayirimo. Icyo cyo bari basaga amasaha nyine. Ari example. Nonza kubaza ako ari wowe nagaraza agaciro kabyese. Nibyo nkubwira. None se wagura igihe utaza agaciro kacyo. Nare se mbaza mu tipo isaha wende mushake yagaza agaciro kangahe. Ati wambaye isaha byibura byanze. Igihumbi 2500 by'idolari. Nese nsoka mu iduka byo ngubwira abanganya iki bagenda bi eh nese nyibika nako kuva nava Dubai wo munsi urayambara nchi myaka ibiri sonya oya myaka ibiri nese mugati ni imari mbitse nonese ubwo bame urumva iri kuri lista nzayigurisha anytime urumva nimba hari ari miliyoni 10 babu eh ataraza gaciro kayo urumva yabarayikuye kugira ngo ikuzanire oya navuze abaza barayitwe nabaze isahara yimaye koko Okuri ari yashinga ngaro twatwo tukuje ningi tumeze n'utwa bakobwa. Numvaga nyine ari bya bamaye. Nokuri ari nini nkabona nabwo kirenye nakaboko kanje. Iyo ngiye kwa kugura amasaha, ugura amasaha ajyanye nakaboko kuno kangana. Wera uri kugabanyisha. Oya, nakano katima ka bera kugura mu ruganda. Okuri tutima duhanye nakaboko. Nabwo ari sana nigeze hano. Nashuko kujya kwiyongera. Bishit kijya yiyongera. Oya bongera imigozi ntago bongera. Irega ngende umucuruzi. Nta kintu ufite n'ubungu wangura. Wanigurisha ubwanje. Oya kwigurisha byo nako tubigaruka. Sinigurisha se simba kuri YouTube sinigurisha zibwo bandi. Ni byo pe. Bashobora kugurisha ibice by'umubiri bite. Uri gurisha. Utu twenda baragurisha ibice by'umubiri. Ko nago ndi kuri restaurant. Nigurisha wese. Nigurisha wese ukangura ahubwo ukora ibyo nkukorera. Cyangwa baragukodesha by'amasaha. Eh. Eh barya barankodesha mu bukwe nka boyobora nk'amasaha 3 batwigaruka. Bamenya. Bamenya se nagaze no kuvugira inga. Eh. Ndabivuga rwose. Baragukodesha. Vugira iyimvugire. Nakubwiye ngo rwango baba mfitiye rurumvikana none se ndajyaye bamenye n'urumvikana bamenye se kugeza mbwa ngiyingiyi ndavuga gitare gitaramanye na perezida ku mu Rwanda yivuga niyanca mihigo niyi nkerogina
iyo bambitse bitako hane metane itake neza ku masonga ikaburwa n'amabende risumbira kure niyo gazerata dari ragabaye nka yanka nkora nk'imya komye nkoro hasi jore gahinda mihindagana gakiziranga kirahinda mbese roza mfiza twambaye amariza maraba y'inkasimbura kare ndakeraho ngaho uranyuzwe twega tuvuga uranyuzwe ko re bavugira izina rye nari cyeza ndakomeje izina ramazana ndakomeza ndi cyeza baranyuzwe urayivugiye none yanyuzwe eh asangaho barayizigize nago yabareshye ku nguko afite ni shape ngano kunataranyoye inka eh urabona ariko ntazo asa n'umuntu waba batakizifite ambira babo yamura uvuze ngo wayisaga barazigize urabona asa nko baba batakizifite oya ngo ntago unoze avuye wabo ngo asanga ni muri ghetto asigaye ngo ari kuvuye mu gikarito Uri igihe cyose uzambara ibintu yego ntuzahendwe akantu kagutaba utuntu ubundi utuntu bafura utuntu bafura ntuzahendwe kabisa nk'agashati ubundi imyenda wambara complete ntuzarenza ijana kabisa complete atari mikote amakote imyenda isanzwe amakote cyakora arahanye amakote babihenze bite nano turikomoka ariko ukuno bidoze yego uri aho yitangiye kurenza ijana ubutangiye guhenda umupira niko woboye ngo arenzize ijana sinzi ibundi n'icyo waguze ako shapcho boxa no zarenze gitano ibishira bise 70 sinzi ikintu bugiye kwigwamo kubundi boxi bisa nuko bayikuye downtown bakayijyana kirehete niyo cyakora ikintu cyayihindura igiciro bana nagushaka kukemera hashobora kuba hari nka boxi ikozwe mu budodo utanga temperature ihoraho aho umunara kirekere box yogera akanyabugabo iyo ngiyo niyo yabihenda ariko itara temperature ze ni giki giye gutera mu temperature ifite mu vandalateurs bagende guhungiza urumva bantu uzahendwa uko mutipe wifite kwizamba ni ngo mvuze nimbuzi kugishakisha ubuzima muhembwa desa ku kwezi ntuzarenze senkani kuyambara abwo harimo nikota ariko none se bami ubonye nka box narya ubonye nka box irimo vandalateur wayigura nkanga ayo naguze wagiye kumugiza se babo bahe ahora sura voy a coba menya ryuruse none se ubajeje ngo abarimo vandalateur none se bigiye yambiye ngo cyangwa ufite ngo box ifite idoze mu dodo nyinabuhungiza navuga se iyo box ifite vandalateur rega ngwizuki ari banya bambwira nk'inkweto cyo mwemweto zinzi ko ziyazihenda eh kabisa inkweto yazihenda ariko se ntabwo arenza savene agacongo ntabwo akarenza agasavene kandi ukamenya gashobora kwambaye akadasa nk'akabandi buriya aho tugiye duhuye bigenda bigize isogisi ntuzarenze bitanu nabyo ryakabije ridapfuka oya nugura isogisi iri munsi ya bitanu nawe ufite ikibazo kuko isogisi iri munsi ya bitanu zipfa ubusa yego igomba kwambara amasogisi nyine y'amakoto original kugira ngo uzarirambane ikindi kintu batajya bamenya ujya mu mujyi hari abamama bacuza shabarara ujya babona akagenda bavuga ati amasogisi atatu ku gihumbi agatatu ku gihumbi umenya ko ukambara kagukwiriye ejo ugira ngo ari umuntu wakwambara isogisi yakubwira kubyimba urumva ariko ufite koto original nubwo ngo igihe babu nimba yaguze amasogisi atatu ku gihumbi nzajya gusazisha koto koto izamara imyaka itatu we yarahinda amapaki ageze muri angana cyakora niyo mpamvu ubundi ibintu byinshi bihenze biraramba yego ariko iyo uzi aho bigomba kubigurira ukahemo n'abanyamugeni abonye umuntu agucaho yambaye ikintu avuga ngo ngiye ya fosi ngiye amavuta ngo ni ibihumbi ijana byanjye ngo niho nkayigwa nka tipe ntabwo kizi ko Anthony Gura atarane ubu ngubu 70 agiriye hiki ubundi ikintu kitarimo akabuye k'agaciro gake ni isaha ni meta ni shanete ibyo uzabigura biguhenze bisubira ku isoko ukabigurisha ariko umwenda bamenye izina ko wawukuyemo nk'ibindi turishimye cyane n'ibyo gashobora kuba tugiye kwakira abamenya kubera yuko nubwo tuvuye muri kampeni z'amatora abadepite ndetse no ku mwanya w'umukuru w'igihugu ariko twebwe nk'abantu ba muri entertainment cyane twagaragaje ubwitange budasanzwe kugera aho umukuru w'igihugu adushimiye asoza kampeni gahanga yarashimiye abahanzi yashimira n'abandi bose bagaragara mu myidagaduro by'umwihariko warabyitabiriye ni site zingahe wagiyeho bamenye nagiye muri site enye ubwo ni hena he ni enye ariko nandi mu Ruhengeri nindi Gakenke narindi Nyarugenge narindi n'eshanu endi Gasabo na Kicukiro first of all kuri wowe ukuntu wabibonye ni iyihe site wavuga utangaha kabisa umuturage yarankubise ndemera kamvuga Kicukiro kamvuga Kicukiro twasorejeho Kicukiro ni show ishije ni show yitabire ku bwarehe cyane
byaradushimye nge byaranshimishije zira zirasiroga abantu bavugaga zose nti twazikoze kabisa naho we na papa sava icyo yacyamureza no mu kiyovu ari gukora ka video kaka no nagenda yinyuraho yibwira afite ntabwo cyagira cyadusetsaga bapanga site bangwe no site ya kicukiro ngo twafite groupe babwiragamo yatagiye gukreba bitewe na Nyarugenge ari mu meya wa Nyarugenge yaraduhuje ngaba nziza unagakirimi ya Stinkton umubara duhuje noneho niwe nyira twa turi muri mood ati muye mu cyo dushaka utuntu dukora noneho nabandi baraza mbona batari barimo group turegira nini nabandi be social influencer nabo baraza bagiye atandukanye noneho babangwe no site ni Nyamirambo katuyikwitiro siroga urumva ya site ya Gasabo karaka no gutwakakira ibinyine muri group Sizaburi nyine gasabo yego noneho kicukiro bani bohereje ati site ni yanyuma iyi ngi ino kicukiro niki karakantu kicukiro ni sonye ni papa sava kaza ni sho yarovuze ngo kicukiro ni sho noneho noneho tidugomba wende yabivuze atagiye kutabyita atazi kwiga byiza ntabwo aragiye kubyita yarovuze ngo cyoro kicukiro ni sho tugomba kwikwita roga hatari noneho wapatwa perande ko turi mota ahubwo kicukiro ni sho ubwo twa tujya guhinga natwe mu mirima ya kicukiro twa gukora amazi bawe ma video twakoze tudiga twa kicukiro ni show biza kumbora ndibona nawe n'umunzanze go zacu zo hejo no bawe maravuga ngo kicukiro ni show karakubise kicukiro yabaye ni show yarakubise iruzura yabimeze neza cyane site yanyemeje na site ya Gasabo yaranyemeje ibumba go hari protocol nziza cyane hari protocol nziza hari abafite protocol iri serie imara gucano nuko uko bimeze ntago ari ubwa mbere mu Rwanda habaye campaign zo kwamamaza umukuru w'igihugu ndetse n'abadepite ngira ngo na 2017 n'ubundi hari habaye amatora ariko ni ubwa mbere bigaragaye mu gihugu ko hifashishijwe urubyiruko kandi rwo kumbuga nkoranyambaga cyane kurusha indi myaka yose yabanje urabona abizi ko batari rwifashishije rwarizanye ntacyo ariko bararwemerera iyo rwiza na se bakarwangira Inda ariko rwangira se. Mukabishyiraho bakabaho. Ariko ashat kwipanza. Burya. Eh, burya mwipanza akazi. Abenshi bipanza akazi. Abenshi. Eh, urumba we ntagarimo. Oya, nanye ndi muri abo ngabo. Haraho nipanza akazi, hari naho bampanza akazi. Ariko arije bagwaga akazi. Uwo kaje gutanga mu wadani ibyo basabye. Yego. Eh, kuko Okay, twebwe tubona benshi bipanza akazi pe. Harimo wumvaga guhamagaye ngo nanye ndashaka gukora ibi ngibi. Byarangiye campaign abantu byabacanze n'abari urubyiruko rwasigaye mu rugo bashaka kwita baza ariko bari abatipano babyuka bajya babango nsinza bure bumbogo ndagabaga ati rwose si icyo nisho hari aboro babaje bunde bameze gute nakire call z'urubyiruko rurenga 500 umbwiye ati wadushize kuri liste tuzaza kuza muri icyo nisho cyo baskore gitaramo kigiye kuhaba abenshi baje nyine baje muri iki muri show cyo kwereka mbwe indi mandi izabaho nyuma y'imyaka 5 2029 campaign izaba twa twamaze no gukura twagize imyaka myinshi isumbuyeho bazareke tubiyobore natwe kabisa badushye muri iyo myaka twenge ngo no is campaign mugende mujye mu buyobozi muzipang twa dukora campaign yawo mukuru w'igihugu agiye kwamamariza hameze ngo aba igitaramo giteye ubwoba handi nyine bagino bagira vibe nk'iminsi ibiri ihindira yego aza adusoreza gahonda dukomereza dukomeza ubona byarongereye iki cyangwa nuwe musanzu byatanze kuba nyine twari panza akazi nk'urubyiruko kandi bakatwemerera tugakora ubundi campaign kuri ari meze yari campaign ishinzwe ku gushikariza urubyiruko mu gihe njyanye n'ibintu biri digital kuko ubonye ko urubyiruko bitabaje kenshi n'urubyiruko rwo social media ko babonye yuko izira gahunda cyera twatangiraga kuri television ku ma radio nuba ngo abenshi nago ari mu rugo urubyiruko nago rufata arimo aba televiziyo inshuro nyinshi kuyangwa rebe televiziyo n'ibigano bya ninjoro bagiye bamaze kwirira urakuzafata urubyiruko muri amakuru n'ikindi kibazo gikomeye amakuru yarebera kuri internet niyo mpamvu uzasanga n'ama televiziyo hafi yose ibintu birimo birabera kuri televiziyo live ariko biri streamed kuri internet nanone nugasanga none ngiyewe byaranangaje kubona his essence akoresha TikTok cyane kosha TikTok cyane kandi TikTok rano tujye natugiye kuri video uyigiye ushobora kuyoba umunsi wose rwose uhora ureba utu video twinshi cyane
TikTok, akoresha Instagram, akoresha Twitter na YouTube. Yeah. Byose ni bya Paul Kagame. Nimba ibyo izo boro zose azifite. Ni gute wone woruhe uko tazigira. No nawe yaravuze ati campaign yange nabandi wenda bandi mashyaka nabo afite ikintu babikoze. Nange ndavugaho nari imperere cyane. Nago turimo tabivugaho cyane. Harimo nibyo tutagomba kurenga. Ya kubera ko n'undi bya ntago byemewe. Yarangiye. No kuvuga ngo yarebye babandi bakura nk'ibyo ajya akoresha nawe mu gutuma amakuru ajya hanze abari bo baza kugira ngo bafashe. Buriya harimo ba TikTok benshi cyane. Benshi harimo ba TikTok nibo babaye benshi cyane. TikTok n'abakoresha X n'abakoresha ama Twitter n'ibindi bigiye bitandukanye. Yarebye abantu babona nk'abo ngabo nibo bantu baguma gukora muri ino campaign. Yego. Noneho campaign urubyiruko rwarayimenye rwayifiringa. Babaraga bakubaza ngo video nshyashya ni iyi. Iyo byabaye nka episode. Noneho uziko na wasinziraga mu rugo kumva ikanagamo karakubwira ngo kutabyuka ugiye gukora video bimeze bite. Hari video nshya nk'ubu ngubu noneho twahagaritse igahunda mfite video eshatu zo gusohora. Oh yes. Muzireba rero mu rugo na madamu E. Ntawugira nani nibeshye. Muzireba na n'umukozi n'umuzamu. Ariko ni umva ko byari igihe cyo gutuma okay ne byaranshimishije cyane. Kuko namaze kubona yuko urwego zimwe zituhagarariye zamaze kumenya akamaro ka social media. Yego. Bamaze kumenya totally 100% namaze kubibona noneho kuko harimo igice cyagishinzwe cyo bita social media. Jujima cyumwe. Bazaga n'imyanya iteretse. Imyanya nk'ijana iteguye y'abantu bose bakoresha social media. Post. Bakabaha mirongo ati hashtag ni ingi. Mwandike neza kuko uri umuntu muzima ukoresha social media uzinaho uri muragana. Nuko bimeze. Urumva. Ni social and media. Ubwo bintu byo no bihuje biba byiza cyane. Yego. Ibyo bintu leta bingurikiza ku kibazo kivuga giti. Ejo muri nari nge nkunda kumva umugabo bita mwana funzi mu biganira akora ama documentaire n'ibindi bigiye bitandukanye. Hari documentaire ajuse gushyira hanze avuga ngo ino si turimo ni isi nyine ya social media n'uko kuri kubivuga. Ati ni isi iri guhereza akanyu cyangwa se umwanya. Ni isi itagihereza umwanya umunyabwenge. Ubwo twakwita umunyabwenge mu buryo bw'ubwenge. Ahubwo ihereza umuntu ishobora guhereza umwanya umuntu waje akambara ubusa ku mbuga nkoranyambaga akagira mubare munini w'abamukurikirana. Reka tubibare gutya nk'uko bivuze hifashishijwe abantu muri social media benshi kuri Twitter, kuri Instagram n'andi agiye atandukanye. Kandi nk'uko tubizi n'ubundi si ukushyira akenshi ushyize ibintu biteye isoni bagukurikirana kurushaho kurusha umuntu washyizeho politike washyizeho ibiki akenshi urubyiruko ruhita rubyirukanyiramo. Ntabwo bishobora gutuma nk'umwana areba akavuga ati yes ndi umuhanga narize meze neza ariko ntabwo nifashishijwe muri biriya bintu cyangwa n'ibindi bizaza. Reka nanjye ku mbuga nkoranyambaga ntwike nigirira abantu bamfollowinga 2029 nanjye bazanyifashisha. Ariko abantu bifashije ntabwo yigeze bifasha abantu bambara ubusa. Yigeze babona amase wigeze no kubigerageza harya buriya ni nk'abandi bambara ubusa. Ntabwo mbaze ko sinababonye. Urumva ntabwo mbaze ariko nibabonye. Ntabwo abonye abantu utazi. Ntabwo nabonye abantu ntazi. Abo nabonye n'abantu turi mu mugambo umwe. Ubwo bo nabonye akenshi bafite ibyo babamo nabo. Ariko ntabwo wajya kuvuga umukuru w'igihugu urimo uramansura please. Ntabwo bishoboka. Ntabwo wajya kuvuga umukuru w'igihugu werekana amakariso ukuntu ateye ati stringi iteye kuno icane fata agashumi hano. Ibyo ngibyo ni bafite isi yabyo. Abenshi bagaragaye mu abantu bari bakora ku myanya n'igihugu. Kuvuga munatutse u Rwanda uramusubije mu kigo gukora cyiza. Munatutse igihugu cy'u Rwanda igitutsi yumva gikomeye nawe mukubise ikindi nawe wize gikomeye kwe mukimuzi bye. Ubwo noneho abo ngabo rero nk'abaje kubyigishwa cyangwa basanze izo ndangagaciro muzifite zo gukorera igihugu. Oya zo nk'icyo cy'igitutsi kuri oya ndangagaciro tukanagibaho. Aho kuvuga ngo ari umugabo bita rakinze imana ejo ndi yakoze ibintu kuri Twitter. Reka mbigubare wowe. Oya, na mbavarira ibyo ntabwo nabisoma. Tubireke babu. Ariko Dani nawe ugomba kugira contribution muri kino kigo. Ntabwo nabisoma. Ibyo bari bamaze kutangiye kuba. Ya mino byarangiye babu taza n'inzi. Wa nawe ubure n'amatoro. Wewe kandi waza kubizana tuza n'ibyo ngumi. Cyo twese Daniel. Eh, urumva. Babu kubera ko yahagira n'ingumi. Fite kintu zanya muti muti. Eh, nabiretse aho beka ko bazaje. Wa muntu aza ahantu yivurije. Eh, uhengereye ukamukubita kuri. Oya, ntacyo ndavuze. Ntacyo yavuze. Urumva. No kuvuga ngo indangagaciro zo gutukana ntaziri ntago ari nziza ariko no gutuka satani nta kibazo kirimo urumva. Buriya harakarimbo kera twajyaga turirimba ngo satani ni umugore. Aho ngaho ngo babimanike mu giti imbeba ziri kuguna.
munyihangane maze iminsi ndano ari abapolitisiye I'm going to go to the social media. Mubarokore bajya kwenda kubivuga haleluya amen buriya akanwa katura Yesu akanwa katura Imana ntawo kajya kwiruka kavuga amahomvu urumva bana namubasiye muri ko bimeze nimba ufite umunwa usanzwe uvuta ibintu bizima bivamo havamo ibindi bintu bizima ntabwo urubuga rwawe kuno rwubakitse guhera ku munsi wa mbere urimo ratukana urugero no kwiruka ruvuga umukuru w'igihugu nimba uratanze contribution mu kubaka igihugu yego cyangwa watanze contribution kubaka societe nyarwanda aho ngaho urimo n'umuntu rakomeza wa mujyo wawe nawe utuje gato werekana amabuno nituma nakubyinira insinzi aho guzaza ni amabuno yawe zo kuyabyinisha iki insinzi aho ngaho nta kibazo kirimo nta kibazo kirimo zaba ufite ibyo uri murabyinira kandi bizima aho rero mu rwego rwo kuyango ukore cyo bita motivation cyangwa guhereza abantu akantu gushaka kuba kabazana uzana umwe bazima ega ma bana ngo harimo nk'umuntu ushobora kureba uba ngo uyu muntu umwana abanyamije ko ari we role model we naba mfite ikimubana nabyaye cyo ni cyo ari ikibazo kiraho ngaho n'abantu benshi wabonye babo bipanze akazi atari harimo nabipanze akazi uyu nago ntarata abenshi bipanze akazi kandi nuza babaze ngo zajya kwishyuriza he kuko barebye byakozwe bajya nabo gutanga umusanzu wawe ariko kamanze nkubaze warubizi neza ko bamenya series yatangiye muri manda iyi manda irangi bamenya series na 14 yes byatangiye 2017 atangira na NST1 ifite ibikorwa byinshi kigeze kure kurusha iyo bamenya ifite umuntu ya creating bamwita bamenya nabandi mazina menshi y'abantu tuba dukirana nabo ba star babonyemo ba biju bakanimba bakica benshi barabonye bawe muri ya gahunda yacu ba kiwiya banyaminga amabandi bana babe bati kuko bamenya baje bamenya bari barangira numva abantu bose bavuga ngaseka neza nawe ubibona eh aseka neza n'abantu namuzanye urumva eh no uko nguko twebwe 2017 nibwo bamenya yatangiye ubu turi 2024 yo fata indi manda iyo movement yabaye uri amurongo wabaye na utangiye mfite sabu urangije mfite za sabu nta muntu numwe muri iyo myaka yose nakoze wigeze umwe mu nkokora w'umuyobozi nta gikorwa na kimwe cy'inzego z'umutekano kize kimamagara ngo mfite ahantu nakoze amafuti ahubwo nagize ubujyanama bwawe bangiraga inama twahuraga ngo ibyo murakora ni byiza ariko wakora ibi ngibi kugira ngo bigende neza wakongeramo ibintu nahuyemo n'amafaranga muri amanda nibwo nawe brand ambassador wa Airtel nawe brand ambassador wa Equity Bank ba brand ambassador wa Pate John ba brand ambassador wa United Gene T-Now mba brand ambassador bigo byinshi bya bitandukanye wabonye n'izindi boro zagiye zirangira zimwe ni nabaga brand y'umukuru ko nawe brand wa Airtel imyaka myinshi nawe nubonye usinyide contract by brand ambassador report wa NBG brand ijya no kugira nabakiri aho batuye buri mu kibazo mbamuzi icya maragura mba brand wa Equity none sinaba Equity gusa mba brand wa Mastercard muhita munagura koje bank eh tugura mu koje bank ariko nabaye brand wa Mastercard ubwo ni cyose imbere brand ariko ya terona imana itanu henshi mu bihugu byinshi yee enda byibuka cyane tukira aho ngaho turarega kuri Mastercard buriya ATM card na ATM bitandukaniye machine ATM machine ese ubundi cyababura kiba kindi ndikubaza ATM card na ATM machine bitandukaniye murambaza ngo
umushoferi w'imodoka ni imodoka bahuriye. Sibyo murambaza? Umushoferi ni iki, imodoka ni iki? Oya, uraba ngo umushoferi w'imodoka ni imodoka, bitandukaniye he? Kimwe gitwara ikindi. Ubwo ni kiye gitwara ikindi? Ubundi ari umushoferi ni imodoka ni iki kiba gitwaye ikindi babo? Iki kiba gitwaye ikindi? Umuntu watwaye imodoka. Umuntu yobora imodoka. Nekereza njye ko umuntu ayobora. Umuntu watwaye? Umuntu watwaye imodoka. Nonese imodoka ibitwaye? Imodoka ntago ibitwaye. Ahubwo imodoka irimo ibintu. Oya se. Oya ahubwo njye nekereza ko. Nonese bavuze ngo umuzigo watwawe ni iki? Ariko ngira ngo watwawe na umuja watwawe ni imodoka. Imodoka ni itwara umuntu ahubwo umuntu akayobora imodoka. Akayobora imodoka. Nonese ko iyo uko niyo turi kwigira permis baravuga ngo umuyobozi w'ikinyabiziga ntabwo bavuga ngo umutwazi w'ikinyabiziga ntibotangiye kugenda utangiye kugenduza noneho none se yuciye mu modoka ibigutwaye cyangwa ubitwaye kandi uwiyoboye igutwaye ubiyoboye ubukeka ko yayoba cyane none se iyi parisi taragenda ubukeka ko igiye kugenda ijya aheze kandi wagiye gusiga utagiye mu feriya mu rurihe usanze imodoka iparitse imodoka iraparitse mo feri yanjye iri hariya ntabwo yiparika we ya modoka iri hariya nayifunze yego urakeka ko iri buze kuyoba ntabwo iri wewe kuko uwayoboye yayifunze ahubwo uza kujyamo ashobora kuyobya nyine ari we muyobozi akayobora nawe akayobya niyo mpamvu kuki umuntu amwihangiye imodoka ngo iraza kuyoba nyine baba yiyobeje ikayoba iyo bite bayiyobeje modoka zirayoba yego cyangwa yoboye irimo none se iyo bagufashe bakubwira ko imodoka yawe cyangwa bavuga ko ari wowe imangara guhangara ikibazo ni kimwe ndabaza urumva imodoka ni ifeshereza iyo imodoka yagize yayobeye ku mukuru w'igihugu mu muhanda utarimo bafata imodoka bakayikubita cyangwa bakubita bamenyere ku cyo ni nayo mpamvu reka ubwire uburyo bamenyere ku cyo hayobande Hayoba imodoka yobejwe n'uyiyobora utangiye kucanga kandi hayoba shoferi yobeje ikinyabiziga hayoba imodoka yobeje ikinyabiziga hayoba imodoka hayoba shoferi kuri wari ugiye imodoka na misigira agiye mu isi uyirimo umuntu yitwa umuyobozi uko ayobora bayobye oye ndimo ndamunyamumanze ndimo ndamuha ikinyarwanda yacyumve neza ndimo ndamubwira iyo wowe uri mu modoka ni wowe ufite misiyo misiyo ntagirwa n'imodoka kuva iparitse hariya na hariya yahamara ukwezi cyane ntabwo yiteguye kuyoba ahubwo nimba ushaka iyoba izayobwa nawe nyine ariko iyobe woya ari wowe iyobe nimba nyine izayobwa nawe wowe ugiye uvuga ngo imodoka yarayobye ariko nitwe njya kuyibona iparitse hano tuzasanga ariyo wayobye kwa hano tuzasanga ariyo wakubaza ngo babu hari abacagara iyo imodoka ikoze agisida sibyo bakavuga ngo imodoka yari iri kumanuka ku muhima irayoba baravuga ngo irayoba iragenda igonga amamodoka ariko bakavuga ngo irayobye iyobywa imodoka yayobeje andi mamodoka imodoka yayobye andi mamodoka uyitwaye arayobye reka tugarure kuri point ikora impanuka imodoka ikoze impanuka naho bitari biturutse iyi modoka ikoze impanuka ujye ubona yakoze impanuka yahombanye ahombana shoferi cyane cyangwa imodoka biterwa n'uko byagenze hariya n'umuntu ari ninde ugaragara cyane ko ari hagati y'imodoka n'umuntu nigaragara ko yahombanye cyane guhombana n'uko bamaze gukura amashoferi bayikase ari imodoka na shoferi nindukira mbere biterwa imodoka ni ikira mbere bashaka bahita bayikora kugira ngo shoferi bamukuyemo bakase imodoka uretse imodoka ni ikira mbere bashatse bahita bagera mu igaraje bagahita bayikora ubwo ikibazo cyacyakureho niwe nyirimo ndabaza ngiye nagusubije nimba uzi ko imodoka uramutse iyobeje ni wayobeje twavuze ko imodoka iyoba twamaze kujya muri mudu yawe waranyuze ukongera ukayigongesha ukamenya ko icyo kintu gishobora gukira mbere yawe ntabwo gifite ibibazo bingana nk'ibyawe cyane ugere ujye witonda cyane none iyobya rero imodoka bazakubita iyo wayobeje cyane bazakubita imodoka ubu nta bwenge igira utangiye kujya muri mudu ndi kubyuka ngo imodoka niparitse nta kibazo gifite cyane ngo ikibazo ni wowe ugiye kujya kuyiyobya ahubwo ngo wice gitera wakwica ikibimutera buri modoka rero ikubita ikibiyitera yego ahangaha rero mwambaza ngo ATM machine wowe ugahita ugera yagutangira kumva ibibazo nk'ibyo ATM card itandukaniye na ATM machine machine usi aricyo ni imashini ikarita usi aricyo ni ikarita uzi murambaza iki ndi kukubaza aho bitandukaniye nawe uzi kumbaza ngo imashini ni ikarita ariko babu ndagukubita ingumi ndabajije apotre yongwe ngo ATM card na ATM machine bitandukaniye ahita ambwira ngo uburyo bikora ndamubaza ngo gute se
kubyose n'amakarita ngo ari kubikora mu buryo butandukanye. Noze we ikintu wakivugira ngo machine kindi ukajongera ikarita. Okay. Bame tugana abantu wewe ndibarabyishye. Yego. Nubwo ngo ATM machine. Ni machine yakira ATM card. No kuvuga ngo buriya ATM niri nihagaze ATM nyine nihagaze ya machine zo gushyama Mastercard, Visa card, credit card, black card ntabwo yizi. Ndayizi, ndayizi. Akadurayi. Yo. Bro nkwereke n'indi card utazi. Nawe ushobora kubutazi. Yimbwire. Nawe mo ndareba aho ngaho ni kure. Nkwereke. Yengira na digital asset. Digital asset ifite ya 56 bya hamwe kandi aho nyifungure ndee nago ikoresha isaba gikumwe cyanjye ndee no mafaranga ro hasa ifite yangi ari hiki oya nuko utarayifungura nuko bayereka oya oya nuko bayereka ko ubishyize mu madolari iri mu madolari kundi amafaranga ari muri zero oya nago bakwereka bakwereka access kandamo twereke amafaranga yahiye bari kwereka quick access ariko se nago yabaye quick amafaranga ari mu madolari ikarita ihenze ni iheze ubundi hano mu Rwanda kano kanye ikarita ihenze ni iye ihenze mu bikize ko nta nimwe itanga amafaranga ikarita ihenze ni iye ihenze gute ushaka kuvuga ikarita ihenze ni ikarita bita black card zitunzwe n'abantu bake nabo yita bakire ntibazifite ni karte nkanye gusobanurira nako tuvuga banki ikoresha ngo ugira nubwo buhanga nubwo bumenye backcard ni karte ibibitsa amafaranga udashobora kubikuza ariko ari assurance kuri wowe iyo ifite nako ugira assurance y'indege mu gihe kwandu ugira assurance ngo ngiye burayi araga assurance ugira ku ruhande kawe nyine iyo ntago ugira ko kuyifite na assurance ubwayo kuyitunga igikarte kuyitunga wowe igura ibihumbi 5,000 kugira ngo itunge bo ni 100,000 bagukukata uyifite buri kwezi oya buri mwaka iyo uyiguze iyo uguze itiki isanzwe y'indege wongereho udufaranga duke bakata gushya muri business class kubera yuko iyo kadi ikomeye ikindi umuzigo wose waburira mu ndege cyangwa kwandi ugenda hari indege ugiye amaze zifite imico mibi zigashituka zigutwaye umuzigo iyo umuzigo uburiye mu ndege wawe ukwishyura 100% ushaka wabuzemo igikapu cya iPhone cyuzuye no hejuru bazibona mu rugo mitondo zihakugeze barazishyura iyo indege gukerereje kuko ndi gukerezamo gake bakwishyura hoteli ikomeye ya mbere muri icyo gihugu ikaba ari yo maramo icyo gihe cyose kandi bakareba umumaro w'ibintu wagiye gukora iyo kati yishyize mu mashini rero muri ATM uyu mu mashini uyisanga miliyoni imwe n'igice by'idolari ibyo biba biri kuri iyo karite bivuga ngo niyo asiranse ufite iyo ikagura ngahe iyo indege iguye ufite iyo karite bishyura ubuzima bwawe bwose n'abaye bose kuri garanti y'umuntu wanyuma uri muri famiye wanyuma wavuyeho ni ukuvuga ngo nimba ufite famiye bucura bwanyu yavuyeho nibwo umushinga w'iyo karite urangiye bivuga ngo iyi ndege iguye irakwishyura totari ya mafaranga yose amera nk'aje muri famiye wawe nk'ubwo butumwa nta n'umuntu nanjye bakimara kuyimbwira rero ngende abantu bayihaye nese mubaza nsimbutse indege kurumva ngo ariho miliyoni imwe n'igice by'idolari kandi byagira famiye akamaro numva ni abantu ba mbere basimbuka indege urumva bakayishyura bagasigara babaho neza ariko njyewe cyangwa agarukira mu nzira bambwiye ati inshuti yanjye gusimbuka indege si ubuciye ubu ngubu ubwo wasimbutse indege n'abandi wayitobora se ni sawa cyane ubwo n'abantu n'ibintu baba bungutse hano ngo ufite ibibazo uragenda unsubiza yego cyangwa hoya ni ibintu byoroshye cyane wigeze utekereza kureka sinema kubera gutenguha hapi ahubwo nagize abajyanama benshi bamwe ngo nyereke uyivemo nyivemo yego gutora bibaye bisaba amafaranga wayatanga natanga n'ubuzima mfite uwo nshaka gutora bamenya series niyo filime iyoboye izindi mu Rwanda yego cyangwa hoya ntabwo arimo guhuma ntabwo watajya utamya ngo yego cyangwa hoya ngo nikirizaga cyangwa ahuma ariko ndatutswe we kudahuma mbaye mpuma wigeze kugirira irari umwe mu bakinnyi ukinisha muri filime wapi oya none nta uteye amatsiko urimo ateye amatsiko ku ruhande ariko ngiye mubonamo nk'imari ntari tayashingiye ku maranga ngiye mubonamo amafaranga igishoro iyo mubonamo kabonamo ikimero umukobwa yigeze yibeshyira ko muri mu rukundo kandi wapi yeah banshyiriraho amafoto hariya
hari ibindi biri gusaba amafoto. Ariko none rero nimba nje mu busutwa. Ibuka ko maze iminsi mu ndamamaza. Kandi mu minsi menshi wa kuzagira ubukizere ka mu depute. Ureka kunzara mu busutwa kirekana. Oya ntago ntago waba mu depute wowe. Waba nk'umu ministre. Babararuci. Nangize ngo nanyirukane. Nangize ngo nanyirukane. Bobo ubara abamenye abanka ministre wiki. Umwanya mubera mu ba ministre. Witeramere rya ry'umuryango. Ry'umuryango. Atagira. Kugira ngo banze. Shirami foto, shirami foto. Ziba ubaye president w'igihugu. Akakubwira ko bamenye nayo ishaka umwanya mumuha. Yego. Bamuhe umurimo muri guverinoma. Ngiye umwanya ntekereza nago. Naguha bo sinzi uwo mwanya ubaho. Ariko nagushinga nko kuba umunyamabanga wa leta ariko uhoraho ushinzwe. Reka sinzi niba ikinyarwanda ndi bukibona gihagije kubona nyine uri ushinzwe kureba impano. Kamyite gutyo ushinzwe kubyaza umusaruro niba ndi buzite digital talents niba ndi buzite impano zimeze zitano ariko ukabuhora uri umunyamabanga ese buriya uziko biriya bintu by'umunyamabanga uhoraho ari umuntu ubudahoraho ari umwanya uhoraho ye ni umwanya nubundi ariko byimuze nabonye ari bo bantu bonyine batinda muri guverinoma banatinda bari n'ukuri bara batipe baratinda oya bavaruka bafata uko impamvu ubona gufata imyanzuro nibyo ndi kuvuga uriya muntu akaba uriya muntu yakoze amafuti bikana ministre utavuga ngahoraho bakumva ko ari umuntu ubuhoraho oya oya ntabwo ari uguhoraho okay ifoto yishyiremo yakumazana no banze mbere yo gushyamo iyo foto kugira ngo mbatere ubwoba nimba muzi ko harimo ifoto y'umuntu utaba muri showbiz mugiye gushyiraho oya ntugire ikibazo nimuyishyireho shyiramo ahubwo se mugani mbere yuko bayishyiramo ubumubaza bayishyiramo mbe narakwibariza wambaje ikibazo kare kirancanga ariyo modoka n'umushoferi n'udutwara undi kinyibutsa ikibazo umwarimu yigeze kumbaza turi mu ishuri umwarimu wigishaga imibare abaza ngo fata sinayo yuko inka yuriye inzu ikagwa nyine inka yuriye inziragwa haguye iki hagati y'ibyo byo inka yuriye inziragwa inka yuriye inzu iragwa inka yuriye inziragwa uzi ikintu cyaguye byose byaraguye oya ubu bari kuvuga ngo inka yuriye inzu biragwa biragwa kuko bwabyo biba bibiri inka ni inzu biritiragwa biri mu kinyazina cyo guteza inka inzu yose biba mu kintu kimwe nose navuga ngo inka n'inzu kiri ikibazo bajya bavuga iraguye cyangwa bavuga ngo biraguye umuntu uri kubwira inzu iragwa n'inka iragwa ehe nyine ubwo navuga ngo ati yo bwo kwese ikibazo amare ba capacity ubwonko bwawe cyane ikinshi agiye uyoberwa mu migi cyagwe hagati yaho ngaho ariko iri umuhanga muri byo aba ngo niba byose bitaraguye acyaguye yose yose bijya kwitera ngo cyeke yabamo nk'iki urumva kino bwo ngo ngo kitiza ngo ni hagiye kuri ibi nyewe aha yaba guca ngo yunga yuri kandi barayurije yazi barayurije cyangwa iyo babango inka twayurije inzira ubwo ugareba ikibazo babajije ikibazo ngo gari ya moshi ni kugenda yirukanka gari ya moshi irukanka gari ya moshi y'amashanyarazi irukanka umwotsi ugana he yime irukanka imanuka iyo uri kwirukanka umwotsi ujya inyuma ujya inyuma niba usiga inyuma ikibazo wacyumvise neza baba aragiye dusubirije kora hano baba ni umuntu uravuze ngo gari ya moshi y'amashanyarazi irikugana he nta mwotsi usohoka kuri amashanyarazi noneho kuki umaze kugira ubwenge noneho nyuma noneho ushobora kwibaza ko n'abantu bose icyo gisubizo babu ntumvishe nibutse ko gari ya moshi y'amashanyarazi idasohora umwotsi ari uko umaze kubivuga niwe ntabwo wabyumvise oya nari ngiye guprocessing igisubizo ukikivugaho nibwo nanjye numvishe ko atari cyo ariko iyo umuntu wamucanze mu mutwe arakibaza ejo bundi muri ndahabi rambaje ariko buriya biriya bintu gukora ngo karabutoni ngo arazirikanyije na kibonke abaranyitegereje atoya karabutoni yazinjije barabamenya nagira ngo ndebe kuri muri mudu agomba kureba kibuza yirukanka niba buda nikiza ngo yeye ko urumva ikintu utakuzirikanye ifoto ya mbere ngira ngo yagiyeho
ugiye kubaneranya turi inshuti kandi ngiye gukubwira se kandi ngiye wambaza umwe kugiti cyane ndo kugiti iki oya reka ngiye ngubaze wa company reka tukubaze oke twagiye gutasubiza birimo nabyo oya ntabwo turi bubyemerere ntabwo akora ikigano kimeze nk'icyo kwa hitirere hatarimo amahitamo y'umuntu kugiti ubaye urakina muri imwe muri muri filime hagati ya Papa Sava n'icyare mwigisha wahitamo gukina muri ugende kuri kubushobozi ufite ubumenyi byose nuko zikoze abagabo mbe twakina ntago najya kubakorera ntago mvuze ngo ugiye kubakorera ugiye gukinamo Eida niye wakina mu yihe ikibazo murambaza nuko bitabaho kuri se bitabaho bano se bakwitabaje muri projet yabo kavuga kugira ngo igire imbaraga waje ukadukiniramo suku kwishyura se tukwangaje yaterwa no wanyitabaje mbere baziye rimwe message zikugireyeho rimwe batuye hano batandukanye nago bishoboka Nuzi telefone nago zabaze chomezo zimwe ubuko no kanyaraga umunyamakuru bako nashaka gusubiza wakina mu yihe nimba nta nimwe nabwo bivuge zose umuturage arashaka kubwisanzura mu itangaza makuru mbira wakina mu yihe bame hagati hagati icyare mu gishya na Papa Sava baguhitishijemo ngo ugiye gukina muri imwe kwa actinga muri imwe muri zo wahitamo kwa actinga mu yihe nabwo yango ndashaka gukina mo zombe babyankata mbihorera oya ba wenu ushaka kubatera ko se kibazo cy'umunyamakuru ashaka kumva ibyifuzo bye wakumva ibyifuzo by'umuntu wasubije oya subije inshuro eshatu byanze kumva ubwo umeze nk'umuntu uri kubaza ngo ari ibijumba n'umuceri urarya kimuna ry'amateke atari mu bihitwamo ubitoranywamo nimba batamaye atari mu muzi cyarimwe babireke byose atari mu bigirike ubitoranywamo amateke nimba atari mu ntaguri buryo oya nimba bimutamaye mutamere rimwe ibijumba n'umuceri mu bireke nukuvuga ngo bari abagabo ngo ntago mwa ntago wabakorera ariko mwakora eh kubera ko bose nabakire bose naba nabashora mari urumva wowe byakunda ngiye mo hari nago nagiye guhenda okay character yawe nagiye ngiye nureke mubaze ba ngiye kumenya personal skills nange bazanyishura yego none kano kangiye ngiye gukinira Papa Sava cyangiye gukinira Clapton ntago nagiye gukinana gukina muri filme zabo bagiye kumpemba ntago mukanye ko batampemba kuko ntibakurusha amafaranga oya ntago mukanye ko batampemba ahubwo ngiye nk'ubuhanga naba mfite nabasaba yuko ngiye kubakinira kuko nanjye nimbitabaza nanjye bazaza kujya none ukurikije character yawe muri ziriya filime zose uko zikoze niyo ubona ushobora kuyigushamo nubwo ushobora guhindura characters zawe ariko iyo abantu bamenye ushobora kugushamo bikagenda neza character yanjye ibi wanjye gusa kuki ushaka ko bamenye ajya gukina ariko ubundi hariya ahubwo wowe banza utsubize utumbwire uti kubera iki eh urumva nanjye ndahita nkubaza ngo kubera iki umbajije ngo kubera iki bamenya nawe utumaze ngo kubera iki umbajije ngo kubera iki bamenya kubajije ngo urumva nuko byagenda wambajije ikibazo cya kabiri uraba okay sawa ubwisanzure bw'umuturage ubwisanzure ya kabiri atijya pe ubwisanzure bw'umuturage ni biju na ketchup muri aba bombi ninde waharuriye gukina yihambira ku musore ketchup okay indi foto areko ne nabyo ishyiramo indi foto arwemeza meza ngiye kumbaza yose sema mahari oya mahari navuze sinakomeje yabye mahane bya rutanye komeza dari none warabagabe ufite role y'umugabo wihakana umwana wayande hagati y'aba bagabo babiri mugahakana umwana bamubwira nyine ko yabyaye umwana akamwihakana ati umwana si uwanjye iwacu ntabwo babyara naya shafi shaka ariko byareba nk'umuntu wihakana urimo twakomeje sarebe uruhara ntabwo yizerwa shyiramo indi foto nase shafi buriya yakihakana umwana rero shaka pasa afite inyenya nini ariko ubundi ugomba kureba karagita z'abantu ukuntu ziteye nka Papa Sava ashobora kutihakana umwana ko shafi yamwihakana wese ntabwo bireba no mu buzima busanzwe hari ibintu ureba ukatubabikira tureba ibintu bishobora kuba byashoboka urabona Papa Sava karakteri ye n'ukuntu abantu bamuzi hanze n'ukuntu we ameze we ari umuntu badashobora kuba bakwihakana abantu ntabwo bishoboka ko yabyara umwana akamwihakana ibyo ngibyo reka mbibihamye nk'uko nguko ariko we hari ukuntu umuntu ateye ariko kuko Papa Sava ntabwo unoza movement y'abakobwa aramubonamo ni ukuvuga ngo ariko shafi ni urubyiruko ni umusore yize muri kaminuza yabaye umukonari ni gute atakwihakana umwana ashobora kwihakana umwana atari uko yamwanze ahubwo yanze inshingano
ba Shafi ukasa kuriya nuruhara nubwanwa na buravuga n'imyaka yabimwemereraga Shafi yamwiyaka yahunga inchinga imyaka myinshi utazaje ubyiteranya Shafi munsi imyaka 3 akorangana na Papa Sava Savana kana ndere kuri twa tujye mu bintu by'imyaka nukaze ne mu Papa Sava Papa Sava naga ari mu kuruse ntabwo ari imyaka inengo age imyaka Bezale harimo intera Pana babyeyi nabana Ubwo se ratagwibarize hagati ya Filipita na Babuli ndakuyakana umwana Oya bro wapika bise aho ngo bibaze uri mu biki Mbona ndi wakuyakana umwana n'ije na Filipita Umwitegereje urebye bakuvuga ngo gitekereza ngubwo ndiuze gutekereza ngubwo ariko nago ndimana ngo ndiye ubutima yo twisuriza gusibyo na social biraho ariko ko bigaragara Uratigitse uko itungo ni ngumi amuhengereye amuhengereye n'umwana ya musiga gacino kikote ndakara imyenda imbeze ndayiretse iki wamaye nyambuye miliyoni umurongo yatayo umurokora ati ni gute watinyize kwita umuntu mu ngumi umuhengereye ni gute utatengera umuntu kamutera inda abanyarwanda barakomeye cyokagenda Wewe Chukuni ya babu ingu ya kuyaka nungana. Yeah. Ingu naware kuri ngumi yurufanyu mayo kumukora mujisho. Nguare kendo kuyaka ninda. Yate ya tabishaka. Nguko ngu wa mwendera njija wa tabishaka. Nga hangu ukwelelo katika meze show yacho. Ndina tumineke bia kuyaka na mada. Tukwesta ya chene. Ndiyare kono nono wakajisari wa mwaka nyono. Babu. Mwaka kajisari njia wa mwaka. Babu tukwa mwuzi njingi mure njia. Leka wani mwaka kajisari wa mwaka. Aka mazemba tuje mwishidi chima chilego. Yego. Babu tumukwe bia hachirika. Leka tukwe mwemi mbrisa njiza ilijoshi. Hakate wana wakawari hano. Yego. Esther. Hakate wana wakawari hano. Utukwiti. Ninde watinyu kakubita mafaranga. Niliyoni. I'm going to go to the house. Oi narita miliyoni muranga babiri. Bakye no kuvuga ngo. Wowe wisobanura ko uvuga uti nuko bimeze. Hip-hop. Ni bop. Bamenya tuzi. Eh. Wowe. Yewe. Eh. Abitsa. Kubera yamubitsa. Ishema ko dusabiriye niyo mama.
nuko dusa none se abanga bavuze nabo turaje tubabaza duhe eh nta kibazo impamvu nese nyine ubwo buryo nababo turabirangije no kibazo cyarangira none kibazo cyanyuma tugasoza babutwa mu mwanya wo kogeza nawe ndahita nogeza igitego kiko cyinzi hagati hano bantu nabiri mushiki bafanganya amafaranga mushiki wakeneye kurongorwa wa muhande mwana babiri git shiki wawe dora ari kureba televiziyo akurikije wewe uri mu game we uramwe kubera wewe wahereza umuntu umugore ufite amagambo ngara gusho kwagi wa muhande muhaye babo aho ngaho baba vuyemo esta mukuru wawe urabona abahungu bari mu tetere babiri ni hagati y'uyu na babo wa muhande banganye ubushobozi bose bahebaye gukora ku isibo bahembwa 2.5 bose twe turakoroka reka mvuge nyiruko ni rugero eh bene mukuru wanje cyangwa muri umuna wanje ni wowe wese okay dukureba cyo kuri umuna akizera na mwizeka yatsinze wowe ariko ntago na mabode yageze yageze kanjira kagoroko kandi ubu ngubu ibateko babuzi mpamvu nimbi murengera yeye kogeza amenye kure wakwihakana umwana uri kumva ngawagihakana umwihakana ni wena wakwihakana ubana nabana baba buzi abuzi mpamvu ni nimbi murengera ubana nakwihakana babu ni wena wakwihakana gusa nga yegeze nakwihakana kiraje eh niyo kogeze wanyihakana nakwihakana abo iyo gereze nubundi bako igipunzi babo yateye umuntu nurese we yari ngiye uri umuntu yandiranyije ho kuriya nayo kumukoma bitatu nurese urumva ntitonda bro oya ngiye uri umuntu ya muntu ngiye narebye kamera y'ukuntu byagenze uri umuntu yakwanduranyije ho nurese baba itana abo muhenge gusizezo cyabemo ni kimwe wirukankazwa n'iki buna guye bumva ko koze fa abagabo batazari ni bagaruka fightinga abagabo batazari ni ko batwarwa ni kuri abarwa abagabo batazari buri kibazo cyozo cyabaye mu ngono ko babo yirukanze ariko iwagarara mu gafightinga ukamuhunga gatatu wabona gase ukuntu yahisamera yarafite gahunda yo gukomeza yarafite gahunda yo kwataka cyangwa yari nguru ariko babo yagiye kumera kuri aba buri wiriyongero oya urabo uzingume bita apakati ukuntu bigenza rero ukubita umuntu ku apakati ni ngumu kubita umuntu oya ukubita umuntu ku mujya kifite ibizungera ese uri kage wowe nyereka ukamuzamura mu mutwe oya nako twashwanye ukamuzamura mu mutwe bamara kumuzamura mu mutwe bamenya no rushaka kuduteranya witu uzamaze kumuzamura mu mutwe twangwa nange yari maranyataka ukamwegeye yikora ko ari ukanze bikana kuhengereye oya yahengererega hari cyo bita apakati ubundi iyo kubisa umuntu ushobora kubita umuntu ugira ngo urebe nimba gishaka kandi ntuzasuzugurwe umukomye ngo mintoya ahubwo umukura mijigo buri hanga banza mubwira ukuri yabivugiye ku isi reka banza mubwire akamenyero ni kabi buri twe twa dura ni ibintu yango ribabimo ni nabyo bihorera mu buzima bwacu busanzwe umuntu akakubonerana umuntu kazi ngo cyabamenya akankubita urushyi akagufata buri hari umuntu nze batajya bakinisha mu buzima kwita papa safa izo brage ntiwazimuza naho bana crapto nashyize ara ntago muza n'izo brage mukini bindi bya showbiz ushyira ku kandi nange yaje mu buryo bwa showbiz uza wihoberesha umuntu mukubita amakungu n'iki n'iki ngo nange bamaze kubinyanduza ntago wazi unyihoberesha tugira ubustari tugiye na respect hari ukuntu umuntu abazi se bagize abashezwe umutekano ko ufite amafaranga ko ufite amafaranga oya ntago nashika umutekano utu Rwanda ufite urumva ariko ndase bamuhanzo ujyana urumva ariko ntari bika dukomeze ariko icyo ngiye ni ikintu kimwe ntabwo umuntu akwiye kumenyera twe twihagaciro ni gutweze nkawe bwo gukusa baba yagiye kwigurira icupa ntago bajyanye ntago bazira umuntu avuye muri wese atanaka haza ukuntu yamusunika agiye kuza agukusunika ngo ndakuzi ngo kubita ku gikuta ngo mama faranga wewe ngo ikintu cyaranyera gushyigishiramo rimwe oya ariko buriya nge muntu umuntu akamenyera cyaramenya amafaranga yanjye kankurura bavuje amafaranga ugenda ku muntu w'umugenti uguramo mituyu wande utandeba anabiriza gushira kandi amafaranga yubukano wayashyize we hayo mwagent kugeza n'ubu ngo nta gicere ndakora muri MTN ngiye kukima yuko ngo wandebye yate nta kirama ngo nuko wandebye amafaranga nyavunjirwa ku mwagent bikarangira aho ngaho n'ahantu muri amafaranga y'amayinite aho kuri abantu banjye banyishyuza amayinite nk'aho ncuruza mitwe ntabwo ncuruza mitwe urumva niyo mpamvu ngiye ngeze ku cyo kubona no mu star barababonirana
Uzi ko bajya batubonera na rimwe na rimwe nituvuge. None se uzi ko noneho niyo bamaze kugufata. Ngiye umuntu yankubise urushye. Ngo numufana. Kamera irazamuka. Yesu na Muhammad bangendamo. Bajya inama. Barambyira ngo tuzu utahe. Kukura kora fete. Bibaye byiza wa. Naramwitegereje ari umubosi. Naramwitegereje kamera zamuka. Ndamubara neza cyane tunarebana. Nangiye kumukuramo inda. Haweze gato mu kubita n'agafite inda ndagukora kwa Cesarienne. Ko yari umugabo ariko. Urumva inda yari afite ano yarigeze. Yari kwirobora yankubise ushyi mu mugongo kashe ndayumva ngera mu rugo mara 2 days. Ntoki taramvo yankubise yo kashe. Ndaba tuyi ni umufana. Cyangwa ni igiteramwe bahaya akazi kije kinkure mu rutugu. Yankubise urushyi ano rurampata. I'm going to go to the house. Ese ubundi ko nguze no rushyi yagizanye nabandi ndoya ndahindura ndamwitegeza amaso uyu mugabo ubundi ni wahe akonde irambwira ati rero umugabo wawe iyo uzunguje ubwonko gatatu kumva ntabwo ufite igisubizo urataha taha naratashye ko nawe ndagiye mvuga ati sinzi umuntu wankubise nanjye ariko wabonye ko nazunguje kuko bishobora ko umunsi yo nkora dega dega nkora ngiye nakoze dega azari kumwe nakoze dega cha kumara ngiye imyaka inga ntarakora dega nakoze dega sizo ko nkora interior designer urukutu gahengeka hakano gatunsenye inzu yose umva urwego mbaho uhengetse urukuta rwe nsenye inzu ubu nkore dega myanzuro mfata mfata imyanzuro y'umwaka ni kandi aho nkukubize ngo gutani nzika z'abandi bantu baneye mu Morera nabandi batuta muri make uribaza ngo ariko akantu gato nkubiswe niko twa ngo akantu gato nkukoze niko kazi n'ibintu byose 10 ndimo ndazanamo ni gisekuru cyose ngagishyiramo noneho kandi we yasohoye yitwa uzibuke uzibuke wowe nta ndirimbo ugira vubanga nawe uraza gusohora indirimbo vubanga Esther Kabiseka Esther Kabiseka ariko ukavuze ko ari vubanga Yeah, ni sawa cyane. Ngira ngo namasaba yagiye twagana ku musozo Dani. Ariko dushimira abantu bose twabanye abadukurikiranye hagiye hatandukanye kuri YouTube, kuri website, kuri application ya ITV ndetse no kuri Free Channel 2 Air kuri Canal Plus no kuri Star Times mwese. Twizere yuko mwaryohewe kandi tubifurize kugira intangiriro z'icyumweru cyiza mu gitondo mu kanya na amatora y'umukuru w'igihugu ndetse n'abadepite tuze kwitabira kubera yuko gutora n'inshingano za buri munyarwanda. Buriya ni byiza ko uhitamo ushaka kugira ngo tuzabwira abantu ngo baguhitemo uwo udashaka reka tusubire ku munsi wo kuwa kabiri tuzatuna no kubyina insinzi kuri buri ruhande uwo rewe wese yaba ari ku ruhande rw'umukandida umwe cyangwa undi twese hagati aho ngaho tuzabyina insinzi imana ibahe umugisha The Choice Live